urukundo nkunda Teo ndamukunda kuva ku munota gwa mbere kora ku munota gwa nyuma ngunda Teo kabisa n'indirimbo se nukuri Teo yarambwiye ati ndaragusura mukecuru nduzaze ni karibu byo kubajyana byo vuje ngo nanyura ku mwana se nubwo babajyanaga nabo nuzaje ngicumi narifata ngaririza bakari iki kurya biroroshye kurya kujya mbeka kawaje yose nabikubisha kujya ubu ngubu no gutungwa nago na sense Excuse ko mukomeye kugana mumera neza cyane kunuma TV show tugenda tubageze ibintu byinshi cyane bitandukanye bari mu bihugu bitandukanye mwese twizere ko umeze neza munsi ya none ntago turi buze gutinda twasuye umukecuru witwa Nyirarubungo Madrid yakoze ibikorwa byinshi cyane by'urukundo byo kurera abana b'impfubyi bigera aho bahuza n'imiryango yabo bubara kuze babaye abasore niho tuje kureba no mukecuru usetsa cyane turi kumwe na makuru amakuru ni meza witwa nitwa Madrida Nyarubungo wavutse ryari navutse muri 41 ubu ufite imyaka ingahe ufite imyaka 79 wow ufite abana bangahe ufite abana bane bose bari bo bane bo barahari twagusuye rero ibikorwa by'urukundo wabitangiye ryari byifashe gutubwira kuririmba natangiye ni bari muri 50 na kangahe Nimuri mwe ngutana kabiri. Eh? Turirimbe. Irekure kabisa. Turandangaza Yesu we urandangaza ukuru mundu muri buperu kamugendura ukamukara byuka musiguka na mwambika urandangaje mwami wanjye urandangaje Yesu we urandangaza ukuru mundu muri buperu kamugendura ukamukara byuka musiguka na mwambika urandangaje mwami wanjye urandangaza Mana umundu tuye muri isi reka ngubwire dore bigiye kuza wanze kwihana unangira umutima none ibyo yesi bigiye gushiraho Mana sukubyina urimba muye korari urimba muye korari bategereje umukiza mukore yatangiye kurimba muri ya bakecuru menya mfite nk'imyaka afitanu itanu ufite imyaka 5 nibwo atange kurimba muri korale naniho nanabatije mbese ufite imyaka 50 oya ndangije buriya kurusengero ndangije mu imyaka ni imyaka 5 turi mu rusengero nibwo akishije nibwo nakejije gatewe n'icyo ugira ngo kizwe ugira ngo ngizwe kugira ngo ngizwe hari umukecuru wari hano hijya yarazaga hano akambwira ijambo ry'Imana ngumva rizamvushisha ubundi akagaruka akambwira ijambo ry'Imana rikamvarira ndamvushisha ndavuga ati rero ndi umugaturika ariko kuba ndi umukaturika ndabwa amaja indirimbo zo mu gaturika nizo bapandikote ndabwo zihuye aho reka mbindure nigire mu bapandikote ubwo bisomeraga na manyinyi oya kuva navaho mu nda ya mama urasoma inzoga ngibyo ni Imana ibyumva iri mu ijuru cyakora kafanda ko fanda yo ndayinywaka nahinzo icyitwa inzoga y'ibitoke icyitwa ibisharire za byeri nzagomba ngikuzimo bitarangira mu kanwa nukuri cyagenze uti ko abakecuru nk'ayi babisonera manyinya ngiyewe nukuri kuva njatsi mutwari wanjye ubahagaze mu myaka 83 wone mbagaze muri 79 we ni mukuru cyane ni mukuru kuri ngewe wenyine iyisomeraho
njewe nahisemo gukorera Imana ndaburyarya ndaki ndakindukiza ndega mu nzira ningerege cyo gutaha Imana zareba ku mirimo myiza nakoze asigaye nditahe sibyo ndarebye ku byisi ngo ndebe ngo abana bari hano ngambane njya ku mwana runaka ngo aveho kandi ubu muntu azaza gukura hariho sibyo simugeze hano si narimbaze si simani bazanye ubwo rero mu byukuri ndaba asinzi babiri mu nzu umusinzi umugabo niba yikundirizo nzuga ku muzimuharire yinywere ku ariko kunywa gacupa ku mugabo ni hame ni umugabo agomba gusoma gacupa eh agomba kugasoma ariko rero naho witwa umugore ndamuha abasinzi babiri mu nzu ngo muzape mwubatse ni ikibazo gikomeye urumuhanuzi kazi ndanuwo marira nabo bana oya ndabomba nturaka icyango bana kuririmba gusa nukuri muri korali ariko ngareba kuri ngareba kure tari bya binyo kuvuga ngo ngiye kudingiza kandi uri kudingiza gute uri kudingisa ku binyoma adingiza gute kudingiza nyine mu rusengero ni kuba gute mwana umundo tuye muri isi reka ngubwire dore bigiye kuza wanze kwihana unangira umutima none ibyiye si bigiye gushira mbega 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 gahinda gukurikira iby'isi ukanatunga kandi ukanatunganirwa iwe wamara gupfa bikaribwa n'abandi na ubwawe ukabura ubugingo na ubwawe ukabura ubugingo tunarahinga kandi ukanasarura byagera nyuma ukibwira ko wahunitse reka ngubwire wowe ugifite umwanya numara gupfa byose uzabisigaho mbega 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 gahinda gukurikira iby'isi ukanatunga kandi ukanatunganirwa iwe wamara gupfa bikaribwa n'abandi na ubwawe ukabura ubugingo na ubwawe ukabura ubugingo ariko indirimbo yawe ni nziza irimo amagambo akomeye n'ubuhanuzi nyine mu ndari kuririmba nyine ni uguhanura ibyo ari ugukora byo kudirija nibyo bita kudingisa ngiyo bita kudingisa atari muri ba bandi bagira ngo mwana w'umuntu kandi muregeranye muri kora muhaguruke agatangira ngo ukamukubita ingokora reka mu rusengero se none ukamukubita ingokora ko waririmba ng'abandi akakomeza akaba ngo umuntu uri guhinga iyo akurikiranye n'uwo rero nibaca ingokora Ayo wavuze ko utayasoma amanyinya ko hari amakuru hari ko abapasiteri ari basigaye bisomera amanyinya ibyo ni ibyabo n'Imana yabaremye naho nanjye ibyanjye yewe ku murongo izuba riva n'aba bana bagomba kumva ku murongo izuba riva ese ni wowe muhanzi ukunda u Rwanda si umuhanzi ngunda ni ayewe navuga singo ni Jeannette Kagame Jeannette Kagame ni madamu umuhanzi ngunda si none nta muhanzi n'umuzi kunda yajyaga kunduza ku mateleviziyo nanjye ndebe ahubwo tewe ahubwo ahubwo tewe ngurata tewe uramukunda tewe yari nuko bindi byahindutse yari yavuze ngo azaza kunzura tewe tewo yaje hano mu rusengero hano iwacu murabonana arakwishimira avuga ko azaza indoka ku zindi umwuka kugundi tewo arimo kukureba mu kiganiro ugira icyo umubwira ni ukuri tewo bose babire tewo mu Buganda tewo yarambwiye ngo ngomeze umurimo w'Imana ngo igihe nikigera azaza kunzura ubu rero ibintu bihindutse nyine isi ihindutse buriye ubwo ndi yabakije kunzura ucyakore ko nanjye simukuraho amaso kumusengera ijoro n'amanywa aho ari hose Imana imuragire tewo aho ari hose Imana imuragire igihe ari kigera urukundo nkunda tewo ndamukunda kuva ku munota gwa mbere kora ku munota gwa nyuma ngunda tewo kabisa n'indirimbo se ni ukuri
tewe yambwiye ati ndagusura mukecuru nduzaze ni karibu ubu rero urabona ko isi yahindutse mbi ubu abasa n'umuntu wihagaritse nyine ndiyo ngira kuzana kuri none se hari indirimbo ye wabuzi ato bose babireba yewe ndeka ka wanje kwari gihe kirekire yatebona zaba zaruhira ubusa nazuzi umuntu ashobora kukwanga akakwishyu zose arazibagiwe Ndanimu, yungiri kumwibukaho. Uretse kumwumva ngo ku maradiyo bari kumucuranga nyine nawe ndi oya ndabona abyibuka. None se igihembo twabonye mu mashusho barakibona wahawe n'Imbuto Foundation batandukanye nagenda kurera. Uwa mbere ni ugwita ugasaza nzengiyumva wo mu Bugesera. Wa kabiri nuwitwa Mukamana una ari mu Ruhengeri bya ya gatanu bajya bakwibuka sabo kwa ni benshi cyane umuntu nyibuka abandi bo barakwibage buti nacyo umwana umwe gusa ni umwe gusa kuba umuntu agira ubugwa neza nk'ubwo atubwiye kuba mwe magi muhurira mu nkambi ukabafasha abagakura byagaranye mu mwana nk'uwo akaguhinduka ku giti cyawe ntago umutima wawe uhinduka ukumva utakongera gukora ni ba nyina oya byo kubajyana byo fashe ngo nanyura ku mwana si nubwo babajyanaga nabo nuzajya ngicumi narifata ngaririza bakari iki kurya biroroshye kurya mbeka kawaje yose nabikubisha kujya ubu ngubu ni gutungwa nago na sense ngira gucya ngakubitana n'umuntu wendana naba narazobetse mu ndambara Gwana mwiti mwenu hanu fati vyo kuja kuteka. Kwa nga fati nga zanga teka. Ejo mkitondo ni mugoroba. So nga kandu kujanu kulisebe ya. Nga ya kusebe ya nga hura nuhu imana ya gambiri. Enda magana tanu. Nga kuri bijumu nga zanga teka. Nda kindi kinduzi mbe ofa. Harabandi wana mochiba nanu mwuruko. Nda ninyoni. Nda nitwetiri mwuzu tuwe nyini. Nda wana baka mwiti. Nanu mwuzu kuru. Umuntu kururimo ni wose mukweretse no nokuri niki wabwira abantu badukurikiye bumva ko gukora neza kugira neza ntacyo bimaze yarya nibiryo ugasanga arabimenya aba hari abana bashonje ari abana bari hanze nabwira iki mukecho nyine kuba kuri yisi uri kuri yisi uzakora ibyiza ugifite ubucyo uko mugiye uzabuta kifite ubujyo nda mwana uzakureba umwana wa mugenzi wawe zamufate ngo wawe nduza murebe ngumwitiranye aho uzamufate ngo wawe kuko utazaho umwana azagukura hariho sibyo nduza atawirinyo ngo abana bawe abandi bari hanze bose uzabafate bashire mu nzu utahure bariri hamwe umutima gwabo gugende gukeye nugwawe we wabigabuye na gusigara gukeye ndakindu cyagutiza gutega imbere y'Imana sibyo wabigira ko ari umukecuru rusesa cyane ku numa TV show ahuye na uwafashe ngwe umusaza umaze kumenyera muri iki gihugu eta tubahuza neza amazi ibintu bigenda neza cyane ati rwose ndandambara yandera ubwoba ati wose yarinze Kagame nanjye izandinda tindandambara yandera ubwo tujye kwitangira none neza kabisa n'uwafashinga urukumva ningira kwangu ongera volume utirwa ngo nta namba muzitoye utuma ndwa kwitonze yego toye utuma ndwa kwitonze yego ngo twagiye none uburetse ndagufungurira ningira ngo nimba ngo uhita utangira drite twagiye ndandambara
yarinze kagamiza ndana namba yange rugo agi mwitondera ibyuma insinga zitabatwika namba yange rugo Imbuto Foundation yaje kuba imuha n'igihembo imugenera inka ku bwa Madame Jeannette Kagame twari kumwe mu kanya gatagenda bitwereka umuzihi iki umukecuru rwose umukecuru ndamuzi ntabwo ari inkuru mbarirano ibyo yakubwiye nibyo kandi uze kuntandi hano iyo nka yari yihawe kuko yihawe na Jeannette Kagame umudamu wa Perezida wa Repubulika yari imuhaye bwite turabizi twese bamubakira n'inzu inzu ariko bigeze bagati uretse ko umuntu aravuga byose ugiye gupfa niyo ariko harukuntu nyine babigenzute kugira ngo inzu yawe niyo inzu byagenzute nabo imbere ya Jeannette Kagame nitwa Marika Murinzi ndukubakirwa ku bundo nino ngeze hano abayobozi batangira kuvuga ngo bashakisha abantu ngo bazanyubakire ngiye ku murenge nzanga y'abayobozi bo mu Ministeri Kigali barambwa ati mukecuru tubwira akazi washobora akazi nashobora na kubuhinzi nuko ndagira mikuru ati genda ko bari bagupanga imishinga uzakora umuyobozi arapanga ubapuro ndarujyana babajyanira igihe kitabaritse kuri konti yaje kuri sako bakubita 2027 bo umuntu agiyeyo ombase umuntu agiyeyo arasa ngo maramutse yemwe ndi yego ngo yewe ngo ndikure batora ngo bakubakire ku bundu ngo bakambure ndabakubakira ku bundu kandi ufite amafaranga kuri konti ya kuri sako ndabataye amafaranga gari kuri konde kuri sako ninde mutarage bemeye gufungura sako kare baga amafaranga gari koko ndiketse niba ari wowe yabonye ukabwiye kuyandira mu yindi mirimo ako kanye njya kuzana umubatsi w'amafaranga Gerina hakugira ngo umubatsi w'amafaranga ubu bavugana kuva ku mabuye kugera gusakara 2030 ndatekereza uwe mwaka magasika kawanda gutse yewe neneho ndatekereza hari guhinga hari no kuba mu nzu nziza mbise mwiki nimba umutwara wanjye gatabo azayiya muri sako ariko bikuza kujya kunywa n'inzoga ayisomere manye yindi nweje ninge wagenda kwishora muri sako ngafata amafaranga akajya ku kintu mbigabura amadafari abikorezi bakikorera bagashira hano wa muhungu bashyizeho umubatsi akubaka inziga zaho gushyira idafari rimwe rimwe mbegisha abadafari mu kwa gatanu kagera mu kwa karindwi ndamuntu yashyizeho ngiye gukingura ngo utane n'umugabo hano hanze ati umubyeyi uraho ndego aturanze indabo nguze ati uzi kiri kungeza mu rugo nacyo singizi ati zanga no kubakira gano amatafari gaburiye muri y'imbuga ndi nwa sikunzi geza gushyira idafari rimwe rimwe ngo yuzure urabushobora uri wenyine ati wombi isuka n'igitiyo mbe n'ikigari gikebye uzana abana bamvomere abana rero bangundaga guruhure abana bajya kuzana baramuvomera umusigano mu rugo mu kujya kuza nzanga amatafari gaburaga gusa yagashyizeho mu kindi gitondo aragaruka ati nyereka ibiti biri iyi nzu nyimanike ndabasura nyimanika ruwe byarangiye ute kugira ngo bidatinda kugira ngo birangire yaje ati ndababati wiguriye kugira ngo ndangize inzu nyisakare